Yes, nanone kandi reka nongire umusuze kandi nkwani kaze w'umukunzi wacu dema kudukurikira umunsi ku munsi reka ngubwire ngo uragacyo cyane gose kuramaze ukanda subscribe mwibutsa nawe utari wayikora kuyikora akakanya kugira ngo igihe cyose uzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe uje bashiko wakibona mu bambere ndetse turushyiraho no kwitubana 3-5 mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza cyane by'ibitandukanye twitugira tukugezaho umunsi ku munsi nunanga twese cyane tudatinze ndagira ngo turebire hamwe izi update news mu byukuri na makuru mashya kandi turwo cyane ngira ngo tubashe kwa twagaruka dore ko nubundi ari yo nkuru komishkinda igaruka n'ibitangaza makuru byinshi cyane bigiye bitandukanye muri aya masaha n'ubundi n'ibyandikira ku butaka bw'igihugu cyako ndetse n'ibyandikira no ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda n'ubundi byose birimo kugenda byandika inkuru zivuga n'ubundi ku ntambara cyangwa se no ku mwuka mu bikomishkinda ututumba hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Congo ariko kugeza kuri ubu ngubu bikaba bikomishkinda bisa naho bihindukamo gake nyuma yuko umutwe wa M23 urimo kugenda ukorera imirwano ikomeye cyane ku butaka bw'igihugu cya Congo kuri ubu ngubu wamaze kuba wakihuza n'undi mutwe wa Chinwa runawe ukomeje genda urwanya ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi iza kuri ubu ngubu iyi mitwe n'ubundi rifuza kuba nayo yakaba igihugu cya Congo ubundi kikabasha kuba cyayoborwa n'iyi mitwe yamaze kuba yakihuza giza kuri ubu ngubu runga banavuga ko umukuru w'igihugu cya Congo Perezida Felix Antoine Tshisekedi ashobora kuba ari mu kaga gakomeye cyane nyuma yuko n'ubundi navuga ko sinzi niba ari gusaba uwo yimye cyangwa se niba ibi ngibi araza ko yabyikuramo nyuma yuko n'ubundi amaze iminsi agaruka cyangwa se yibasira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ari we nyakuba Perezida Paul Kagame agenda amuvugaho amagambo cyane ari kugeza kuri ubu ngubu akaba bisa naho n'ubundi ari kwifuza kuba kongera kuba bavugana cyangwa se akaba yagirana nawe ibiganiro kugira ngo arebe niba yamufasha akamutabara muri ibi bihe bibi iki gihugu cya Congo kirimo cyo kuba n'ubundi hakomeshwenda hagaragara imitwe y'inyeshyamba akenshi na kenshi n'ubundi yagiye yigarurirwa cyangwa se yagiye iza muri iki gihugu cya Congo bitewe n'uyu mukuru w'igihugu cya Congo ariwe Felix Antoine nyuma yuko yagendaga abizeza kuba agomba kuzabafasha ariko nabo bakamufasha ngo muguhangana n'ingabo z'umutwe wa M23 kugeza kuri ubu ngubu rero izi ngabo z'uyu mutwe wa M23 zatangiye kugenda zihuza n'imitwe y'inyeshyamba igitandukanye ibarizwa ku butaka bw'igihugu cya Congo harimo n'igisa cy'igihugu cya Kenya mu rwego kugira ngo babashe kuba bafatanya rero mu guhirika ubutegetsi ahubwo bwa leta ya Congo babashe kuba bakigarurira ubu buyobozi kugeza kuri ubu ngubu kandi navuga ko hari hateganyijwe amatora y'umukuru w'igihugu cya Congo yagomba kuzaba muri ku kwezi kwa 12 n'ukwezi k'Ukuboza 2023 kugeza kuri ubu ngubu hari ibazwa niba aya matora agomba kuba cyangwa se niba atagomba kuba yaburizwamo n'iyi ntambara ikomeye cyane n'ubundi komishwenda ibera ku butaka bw'iki gihugu cya Congo ni mu gihe kandi Perezida w'igihugu cya Congo kugeza kuri ubu ngubu nta mukuru w'igihugu cyangwa se nta muyobozi barimo kuvuga rumwe nyuma y'amagambo n'ubundi benshi bakomishwenda babona yari yavuze kuri nyakuba Perezida Paul Kagame benshi bakabifata ngaho n'ubundi uyu Perezida Felix Antoine Tshisekedi ashobora kuba n'ubundi adafite ubwongo butekereza neza ariyo mpamvu kugeza kuri ubu ngubu rero n'abayobozi b'ibihugu bigiye bitandukanye bo bakomeje kugenda bagaragaza ko n'ubundi uyu mukuru w'igihugu cya Congo kugendana nawe cyangwa se kuba bavugana nawe ari ibintu bisebetse cyane kugeza kuri ubu ngubu rero bose bakaba bakomishwenda bamutererana ndetse ashaka uburyo bakiyunga ku gihugu cy'u Rwanda banahumurizanya kuba Perezida Paul Kagame amaze kuba wabona ko Perezida w'igihugu cya Congo uriho kuri ubu ngubu Felix Antoine Tshisekedi atamwifuriza ikiza habi na kimwe kugeza kuri ubu ngubu banavuga ko igihugu cya Kenya kiri mu bihugu bikomeshwe na n'ubundi nabyo bigirana umubano mwiza n'igihugu cy'u Rwanda nyuma yuko n'ubundi uyu mutwe wa M23 wihuje n'ingabo z'igihugu cya Kenya kandi bikaza kuba byakomeza kugenda bigaragara nyuma yuko igihugu cya Uganda nacyo cyashinjujwe na leta ya Congo kuba gifasha umutwe wa M23 n'ubundi ni mu gihe habaga imirwano ikomeye cyane yahuzaga ingabo z'igihugu cya Congo FARDC n'ingabo z'umutwe wa M23 bikaza kurangira n'ubundi ubwo izi ngabo z'umutwe wa M23 zakwitwaga inshuro aribwo ingabo z'igihugu cya Uganda nazo zibashije kuba zakivanga muri iyi mirwano ziza kuba zaminjira urufa rw'amasasu aremereye cyane bituma n'ubundi izi ngabo z'igihugu cya Congo zisubira inyuma maze ako gace kari karimo kugenda karwanirwa kiyongera kwigarurirwa n'ingabo z'umutwe wa M23 kugeza kuri ubu ngubu rero igihugu cya Uganda ndetse n'igihugu cya Kenya leta ya Congo irabishinja kuba n'ubundi biri inyuma y'ingabo z'umutwe wa M23 ndetse ko biri inyuma y'igihugu cy'u Rwanda leta ya Congo yari imaze igihe kinini cyane itegura kuba yakigabaho ibitero bigamije bikomeye cyane ni ibitero rero ngo bigamije kuba bya siga bihiritse ubutegetsi bwa leta y'igihugu cy'u Rwanda ndetse
ngo bigasiga nubundi hagiyeho abandi bayobozi bagomba kuba bayobora igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko ngakaba ari abayobozi ba leta ya Kongo yifuzaga ko bo bazajya bubahiriza itegeko ryose igihugu cy'u Rwanda cyahabwa n'igihugu cya Kongo ndetse bakavuga ko mu gihe abo bayobozi bataboneka bazubahiriza ibyo ngibyo igihugu cy'u Rwanda kigomba kuzagirwa intara ya karindwi y'intara ya munane y'igihugu cya Kongo bitewe nuko muri iki gihugu cya Kongo habarizwamo intara zigera muri irindwi mu bicero bikaba bigaragara ko harimo igiharwe bityo ko mu gihe cyose rero hagomba kuba haboneka umuyobozi ugomba kuba yakubahiriza amategeko n'ubundi azahabwa n'igihugu cya Kongo ibintu n'ubundi benshi babona ko Perezida Felix Antoine Tshisekedi ari byo avuga n'ubundi atabitekereje habe na gato nguko bakomeje nda bavuga ko amagambo yagiye avuga umugihe yari arimo kugenda yamamariza muri iki gihugu cya Kongo abwira abaturage ko mu gihe cyose baraza kuba bamugirira ikizere bakaza kuba bakongera kuba bamutorera kuba umukuru w'iki gihugu cya Kongo bagomba kuba bacungirwa umutekano bukomeye cyane dore ko yatangaje ko mu gihe cyose yatorwa n'ubundi ingabo z'igucya ko ngo ifadese ngo zigomba kurara zigeze i Kigali maze ngo zigahirika ubutegetsi bwa leta y'u Rwanda nkariyo yanatumye n'ubundi ku butaka bw'igucya ko ngo ataboneka amahoro ndetse n'umutekano ubwiza kuri ubu ngubu nyine leta ya Kongo ikabishinja igihugu cy'u Rwanda kuba ari cyo kirwana muri iki gucya ko ngo aho ivuga ko uyu mutwe wa M23 ngari baringa ndetse kigisikare cy'igihugu cy'u Rwanda RDF ari kirwana ku butaka bw'iki gihugu cya Kongo ibingibi rero leta ya Kongo ikabishingira kukuba ngo hari amashusho yafashwe n'indege za drone zo mu bwoko bwa CH4B ni indege ziherutse kuba zagurwa mu gihugu cy'Ubushinwa ari indege 93 muri zo zinaherutse kuba zaza hariya mu kandi karubavu hafi y'ikirere cy'u Rwanda aho byatangajwe ko zari zirimo kugenda zikora ubutasi mu duce cyangwa se ibirindiro biherereyemo ingabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF kugira ngo babashe kuba bareba niba izi ndege zifite ubushobozi bwo kuba zahangana n'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF ziri ku mipaka cyangwa se zicunze uduce duhana imbibi n'iki cya Kongo ngizintegereho banatangaje ko ngo zafashe amashusho ingabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF ngo zigaragaza kuba zakinjira ku butaka bw'igihugu cya Kongo mu gufatanya n'ingabo z'umutwe wa M23 mu guhangana n'igisirikare cy'igihugu cya Kongo aricyo FARDC kugeza kuri ubu ngubu rero leta ya Kongo ikanashimangira ko izi ngabo zari zirimo kugenda zigaragaza kuba zakinjira ku butaka bw'igihugu cya Kongo ari ingabo n'ubundi ngo zari zarohejwe mu gihugu cya Centrafrica mu kubungabunga amahoro n'umutekano muri icyo gihugu kugeza kuri ubu ngubu ngo zikaba zaroherejwe ku butaka bw'igihugu cya Kongo ngo zijye guhangana na leta ya Kongo bibicishije mu mutwe wa M23 ni byinshi rero bikomeje ndabivuga kugeza kuri ubu ngubu ndetse n'abakuru menshi dukomeje ndadukurikirana na 5/5 twicyo tugusaba na kindi kudutega amatwi ndetse ugakana no kuri subscribe maze igihe cyose tuzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe ukazajya uhitikibona mu bambere ndetse ukazarushaho no kujyitubona 5/5 mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza cyane bigiye bitandukanye twitwe natwugezaho umunsi ku munsi nge ndabakunda cyane reka ngubwire ngo andi makuru agezweho ni mukanyagatu ya cyane ntimuge kure ni hano ushobora gusanga amakuru yizewe kandi amakuru aba yagizwe ibanga ntuge kure rero utaza gucikanwa n'amakuru agezweho mukanyagatu ya cyane ndabakunda.